umwana uyu niwe mwana wawe? Ni umwana wanjye. Nuko noneho namuzanye, none yamuhaye umuti arawumusize, ugundi arawumuha, ararebye ari kuvuga ngo uyu yaje atareba atavuga. Atareba, amaze gatatu atareba atavuga. Ariko none we cyane cyane amaze ng'imyaka 2 arwaye igisebe. Adashikabika. Amakuru meza. Bakwita nde? Girimbo Mika. Bakita? Girimbo Mika. Mika. Mika, shandagukunze, urumva umeze neza. Ahantu mama tubwiye se urwaye haje igisebe, hajya hakurya? Hakurya gute? Neza. Hakurya neza? Nabe. Bari barandoza umwangaro. Umwangaro wari umeze gute? Bishaka kuvuga iki? Wenda n'abantu badukurikiye nanjye ntago nimo gusobanukirwa umwangaro bishaka kuvuga iki. Nyine naragendaga nkarara iyo mbonye, aho bwije nkarara iyo ngiyo, iwacu mbese bakamara nk'ibyumweru 3 batazi yomba. Zoherereye mu duce tugiye dutandukanye. Ahangaha turi ntago byoroshye. Ndagira ngo uze kubana nanjye tugendane tuze kujyana ku musozo w'uru rugendo, ku musozo w'iyi nkuru shaka kumenya mu buryo bwimbitse. Ni nyuma yuko ngo umubyeyi sinzi uko byagiye bigenda, umwana ubuzima ntago bworoshye. Ahangaha rero niko namaze kubwira, ndabona na bagenzi bacu bamwe na bamwe bahari, ariko ngo umwana byageze naho ngitako ripfumuka. Ariko ngo uwo muganga aho bari nje mazi ariko nanze kwemera, reka mbanze menye ibyimbitse. Ni MC7 udufashe tuze kubana nawe. Tubasanze hano. Twaje kwivuza ahangaha. Ubwo nyine ni ukuvuga ngo uyu mwana wanjye asanzwe afite ikibazo cy'ubumuga. Ariko noneho nagiye kureba, amaze 3 atareba kandi yavugaga akanareba. Arabuma rwose ndiyavuga. Haza umubyeyi arambwira ati rero hari ahantu uyu mwana ugomba kujya kumusabira umuti mu Kinyarwanda. Rwose yahaye n'umuntu umutima ubusibye ejo bundi ku mwana nawe wari warafashwe. Ngo umwana uyu niwe mwana wawe? Ni umwana wanjye. Nuko noneho namuzanye, none yamuhaye umuti arawumusize, ugundi arawumuha, ararebye ari kuvuga ngo uyu yaje atareba atavuga. Atareba, amaze 3 atareba atavuga. Ariko none we cyane cyane amaze ng'imyaka 2 arwaye igisebe. Igisebe ku kibuno. Ayo makuru nari nyafite, ni igisebe ngo cyarinjiye kirapfumura. Kiratobora, kwa muganga barananiwe. Ubwo numva ngo nahantu ndaravura byageze naho nanjye njya nivurira mu rugo, bajya bugura Suparadara. Icyo gisebe kimaze igihe kingana iki? Imyaka 2. None kuba waragiye kwa muganga bikanga, ni ikihe cyizere ufite cyo kubujanga kandi ukaba urimo kuvuga ati hano ni kwa muganga? Hatandukaniye hehe no kwa muganga waba waragiye? Ese niye mpamvu ahangaha hose urimo kuhahuza no kwa muganga? Ndi impamvu rero nuko kwa muganga bakinaniwe. Kandi kwa muganga nge naravuje ubumuga bw'imiti muvoma kuvoma no kunya byo barabishoboye. Ariko ikibazo cy'igisebe cyarabananiye, kandi none n'ikibazo cyo kutareba no kutavuga yaramaze icyumweru. Ubwo n'umuntu wahanyoboye, ariko ibyo byose amusize umuti, none ari kureba kandi ari no kuvuga. Ubu wamuzanye atareba? Ari kuvuga? Amakuru? Ikibazo adashikabika. Amakuru meza. Bakwita nde? Girimbo Mika. Bakita? Girimbo Mika. Mika. Mika, shandagukunze, urumva umeze neza? Ahantu mama tubwiye se urwaye haje igisebe, hajya hakurya? Hakurya gute? Neza. Hakurya neza? Nabe. Pole. Ubwo bivuze ngo muri 2012 ubaho tuvugira arimo kuzuza imyaka 10. Kuko turi 2022, 2012 haciyemo imyaka 8 tujya 2020, 2022 ubu ni imyaka 10. Watweretse aho ngaho gatoya cyangwa niba bitagoye? Gusenga njyayo rwose nabambwiye ati rero uyu mwana ni ukumujyana mu Kinyarwanda. Gusenga njyayo, ariko ntacyo
ntacyo byakoze. Wizera Imana se? Imana ndayizera nabyo. Kutizeye se ko yamukiza ugahita mu baganga. Nuko wabonye itagifite imbaraga? Oya, Imana nayo rwose pe ifite imbaraga cyane bikomeye. Ariko noneho no kwa muganga mu Kinyarwanda naho haraho bagize ubushobozi kuri uyu mwana. Bagize ubushobozi bafatanyije n'Imana n'ubundi. Ariko amafaranga ari buguke wajije amafaranga rwose namuzaniye amafaranga ni makeya kuko yagize n'imbuhe kubera ko uyu mwana ameze gutya no kuba ndishoboye nabyo nuko. Hashize igihe kingana cy'umuvuza? Imyaka 10 kuva avuka muri 2012 mbuza kugeza amagingo ese wakibuka wagiranya nk'amafaranga umaze kumutakazaho byibura? Amafaranga nari mfite akabanza naraguze narakagurishije ubwo ndakindi nagezeho ariko bavandimwe duhuye n'abavandimwe n'abandi b'uruhande baramfasha bakamba udufaranga namujyana kwa muganga. Ikizere se ubona cyuko yakira cyangwa ubona n'ubundi ara kugira ngo wende komeze umufasha ariko ubona nta kizere cyo gukira? Ikizere ndakibona kuko ubundi ndiyavugaga ndiyafataga ariko basigaye afata. Mbega n'ubushobozi mbura no kwishuri mfite ubushobozi namujyana no kwishuri akirirwana n'abandi ariko ubu ngubu ikizere. Ubushobozi uvuga ubwo ni ukuvuga baguciye amafaranga ese niba kurya uvuga uti ndabura buno bushobozi kugira ngo umuvuze? Ubushobozi bwo kumuvuza ntabwo nabona ngewe ariko noneho mbubonye yakira kuko mbona nyine narimo nkubaza ukeneye ubushobozi bungana iki? Ubushobozi hari amafaranga bakubwiye ku buryo uvuga uti n'uyu mubare nyeneye ubushobozi uvuga no bungana iki bubona bwamukiza? Ubushobozi ngubu kumujyana no kwishuri nabyo na amafaranga. Ubundi busanzwe ubuzima ndimo ndakodesheje kandi noneho ukodesha ni kode ndibura n'ibikoresho mukoresha nani by'amafaranga byose. Ikihutirwa se ubona arimo kumujyana ku ishuri cyangwa kwanda kumuvura gakira? Ni ukumuvura gakira yakira nkabona nkazamujyana ku ishuri ariko ibyo byose ndabushobozi mbifitiye. Ugerekeranye no kurya cyangwa kunywa byo bimeze bite? yo kurya bijya biboneka rimwe na rimwe ariko ibyo ashaka ntabwo abibona. Abashaka iki? Ubu ngubu ko arangaha ibiryo ararobanura. Abasha kurya iki? Ubwo nuvuga ngo ni utuntu tworoshye natwo tw'amafaranga. Ibibazo bibiri wenda kugira ngo tugerageze turebe niba turibasha kuvugana na muganga. Warutubwiye ati inyuma gato guhera muri 2012 nibwo atangiye kumuvuza. Icyo gisebe nibwo atangiye kukivuza cyangwa kuba ari kugendera muri aka kagare aragenda nk'abandi bana ko mbona amaguru yihinnye guhera muri 2012 nicyo atangiye kumuvuza? Icyo natangiye kumuvuza yavutse afite ubumuga. Yavutse afite igisebe mu mugongo bakikuraho. Ubu ntabwo agenda dore ubwo bari afite sonde basizemo sonde ahangaha n'izindi sonde kujya kunyara n'ukusira sonde mu gitsina. Turaza kubireba yego. None ikibazo cya mbere kujya tugerageze ture muganga ngubaze n'icya kabiri. Muri 2012 nibwo hatangiye kumuvuza kuri icyo kibazo yavukanye nabwo cy'ubumuga cyangwa nicyo gisebe afite kuri iyi saha? Natangiye kumuvuza ku bumuga ariko iki gisebe cyo cyaje kimaze imyaka 2. Naravuje biranga ariko nicyo nazanye nahangaha kureba yarebye kuko ubundi ntago sinzi ibintu uburyo yafashwe ariko ngira ngo wenda ntago karande k'igisebe kuko igisebe naravuje hose byanze gukira ariko muganga nawe Kinyarwanda mbwiye ko agomba kumushobora. Okay, ikibazo cya kabiri impamvu uri hano kwa muganga. Wajuje kwa muganga urumva yuko atarebaga atabashaka kuvuga yarebye yego kandi urumva ko arimo kuvuga mu kanya arimo kutuvugisha. Ese wamuzanye kwa muganga kugira ngo abashe gukurikirana n'ikibazo cye cy'ubumuga cyangwa nicyo gisebe waje kuvuza gusa? Ni igisebe ariko n'ubumuga nabwo mara abanyamakuru rwose mwanzabira n'ubufasha hanze no kumva bari kukumva badukurikiye bakamfasha. Sawa murakoze. Tubasanze hano kwa muganga nagira ngo menye nkawe impamvu uri hano kwa muganga nyamukuru wajuje gukora iki? Naje gushimira. Wajuje gushimira iki? Bari barandoza umwangaro. Umwangaro wari umeze gute? Bishaka kuvuga iki wenda n'abantu badukurikiye nanjye ntago ndimo gusobanukirwa umwangaro bishaka kuvuga iki? Nyine naragendaga nkarara iyo mbonye aho bwije nkarara iyo ngiyo iwacu mbese bakamara nk'ibyumweru 3 batazi yomba.
none banzana kumvuza hano nyine baramvura birashira, none narije gushimira. wari uje kumushimira ko byagenze gute rero? Ko byarangiye. Ntago ukigenda ngo iwanyubaka ubure? Oya, ntago nikigenda ngo bambure. Ubwo se nk'iyo wagendaga wabaga umeze gute? Wamaragaho igihe kingana iki? Amaraga nk'igihe kinini ntaragera mu rugo, mbese nkarara mu gasozi aho mbonye hose, nkarara iyo ngiyo batazi yomba bakanshaka bakambura. Yego, ni gutyo bimeze. Okay. Bindi turako uje kumushimira se uje witwaje iki? Je nitwaje isake. Iriya nkoko niyo umuzaniye? Yego, niyo muzaniye. Niyo yaragutumye? Yari yarayintumye. Yego. Okay. Nawe tugusanze hano kwa muganga, nagira ngo ubwire ku bantu badukurikiye niyo mpamvu tugusanze hano kwa muganga. Birumvikana naje nzanye n'umuvandimwe, yari umwana w'umukobwa nyine wagendaga, tukamubura tukazamara hafi n'ukwezi twarabuze ahantu yagiye. Mwari muziranye uyu nguyu? Twaziranye. Muri icyo gihe rero byagendaga gute wenda? Byatangiye nyine tubona umwana agenda akarariyo, nuko tukazashira nk'icyumweru. Oya, hashiraga nk'icyumweru tukazahura n'abaturanyi bakatubwira ati yewe muzi ko wa mukobwa wanyu twamubonye aha n'aha, tukazashaka ahantu tukagenda. Ubwo aho twamuboneye rero byabaye ngombwa ko tumuzana ko uyu muganga. Ubwo ku bw'amahirwe tubona arakize, twari tuje gushimira uyu muganga. None ubu ngubu umuganga muje kumushimira, nkawe wenda wari usanzwe umuzi, arambwira ati ntabwo bikiba, nibyo koko ntabwo akibura? Ntabwo akibura, ubu ngubu ni umukobwa wo mu rugo, ni umwari pe, ni umwari. nta bintu birebire, mbese nk'uko yagendaga akamara ukwezi iyo ngiyo. Urabona ni umuntu w'umwari, kuba yamara ibyumweru 3 tutamubona ukwezi mu rugo cyari ikibazo, ariko kuva twamuzana hano kwa muganga ni umwari uba mu rugo. Turashimira umuganga. Sawa, urakoze. Hanze tubasanze umwana ufite ikibazo, icyo kibazo kizakira buriya. Uriya mwana azakira. Tuvura indwara zose. Uvura indwara zose? Akamujya mubeshya indwara zose. Ntabwo tubeshya. Na sida turayivura? Tuvura indwara zose za trikomanasi, tukavura indwara z'ibitegano, tukavura imikesha, tukavura amandayima, tukifashisha n'ihembe. None muga, uyu yaramaze kudusobanura, wenda reka duhere kuri uyu, turaza no kugaruka ku bandi barwayi tubonye hanze. Uyu nguyu yarimo kugira ati nari maze igihe ntwite nkasama ariko inda nkayiviraho, none izi saa tumusanze hano, kandi murakoze kuba mutwemereye kwinjira. None ubu ngubu bwo tuvugana, uyu mubyeyi ni ubwa kangahe wari uje kwivuriza hano? Ubwa kabiri. None kuri uyu munsi wa none wari ugarutse kwivuza, byari bimeze bite? Narinje gutwara umuti wa nyuma, yari yambwiye ngo nzane n'amafaranga, nibyo byari binzanye. Ikibazo cya mbere ukiza watubwiye ngo warasamaga inda ukayiviraho, nibyo? Yego, nayiviragaho. Ukimara guhura na muganga bwa mbere wabonye byaratanze iki gitandukanye no kubugarutse bwa kabiri? Kubera ko twarahuye amaye umuti byaroroshye, ntago bimeze nka mbere, ubu ni nkaho ndi gukira. Uze ngo uko biri kusi bimeze nka mbere? Ntago bimeze nka mbere, kuko mbere ntago navaga mu nzu, nirwaga mu nzu, ariko ubu ndagenda. Okay, muga tugana ku musozo, buryo ki uvuramo abarwayi bawe? Ni buryo ki uvuramo abarwayi bawe tugana ku musozo? Tugana ku musozo, ngenda baza agashyira mu muhembe, naho ashyira mu muhembe nkamenya isinzi ahantu nzahera. Niba ari imikesha, hari imiti tumuhereza. Imikesha ni ibiki wakunze kugaruka kuri iryo jambo? Imikesha ni ibintu batega umuntu bikamufata, mbese ari kubwira kikubita hasi. Ni ibitegano. Noneho izindi ndwara uvura? Ivura n'izindi ndwara zose, amibe, za sikarisi, ingwe, ibitambikano, ibirugano,
byose nta ndwara tutavura. bivuze ngo nurama muri hanze ufite umwana watobotse harakwita ko bigaragara ko bamuroze cyane indwara yizanye bo hari ukuntu umuntu abirera ku ihembe. Iyo mubonye ukimara kurebera ku ihembe wasanze uriya mwana baramuroze cyangwa ni uburwayi burabusa? nasanze baramuroze. Nicyo nashaka kumenya. Mugareka tubashimire, mugire akazi keza.